Yes, inda gusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vire Frank nkuko bisanzwe kaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje muri abigiciro cyane ndetse turanabubaha niyo mpamvu iteke tubabwira ko kugira ngo tube bamwe nuko mugomba gukanda subscribe ukaba wiyandikishije ku buryo amakuru yose azajya ajya kuza uzajya wamaze kuyabona iyo umaze kubikora uhita unakanda no kunzogera none aho ngaho ukaba wizeye ko n'amakuru atazajya agucika reka twihute cyane niba mwese mwamaze kuba tayari twihute turebe ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru noneho ubundi tuhashumikire rimwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangaje ko hari abantu bashimuse imbunda zimwe zavuye mu bihugu bitandukanye ziri kujya muri Ukraine ati aho bafite amakuru agaragaza yuko izi mbunda zaburiye mu bihugu bya Estonia ndetse nubwo bya ubwo indege yahagararaga muri Estonia irimo kuza muri Ukraine ngo ntabwo indege yavuye aho ngaho bibashe kujya muri Ukraine hari harimo ibirwanisho byari byavuye mu bindi bihugu bitandukanye ariko ibingibi Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo ibimenye hashize icyumweru nyuma yo kugenda bakora research kuko bari bariyemeje kuko gufasha Perezida Zelensky kujya bakurikirana neza ibintu bijyanye n'izi mbunda ziba ziri kuza muri Ukraine ndetse ikaba yatangaje ko hatari no gushidikanya ko mu ibura rya bino bikoresho by'imbunda Uburusiya bwabigizemo uruhare kandi ngo mwibuke neza ko Uburusiya bwakomeje kujya butangaza yuko izi mbunda bohereza zizajya zigwa mu maboko y'abantu b'ibyihebe abangaba bakorera kuri black market ni isoko ry'umukara abantu benshi baba barimo barakoreraho ariko kenshi iri soko ry'umukara rikorerwa ku ma internet ndetse niho usanga abantu diru ariho bazikorera rero abangaba nibo babashije kuyobya imbunda zari zije ziri mu ndege muri Estonia ngo indege yahagurutse Estonia isa niyerekeje muri Ukraine ariko byaje kumenyekana ko izi mbunda zitigeze zibasha kugera muri Ukraine ntega amatwi gato ntize ku matwi yawe noneho ubundi tuze tubyinjiremo neza tubikubwire niba uherereye mu Rwanda ukaba ariho wumvira amakuru yacu tuguhaye ikaze ushobora kuba uri mu ntara zitandukanye z'u Rwanda ni byiza cyane uko abanyarwanda baba mu gihugu bakunda kudukurikirana kandi bakanabitwereka haba mu bitekerezo ndetse no kuduhamagara batwereka ko tuba turi kumwe nabo gatanu kuri gatanu niyo mpamvu natwe tutajya duhema guhora tubazanira amakuru niba uri mu Burundi cyangwa muri Tanzania cyangwa ukaba uri muri Kenya na Uganda mwese muri abanyarwanda cyangwa abarundi mwumva ururimi tuvuga namwe tubahaye ikaze nimuze twibanire muri aya makuru ubundi tuhashumikire rimwe reka twihute dusubire gatoya kuri kino kibazo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ivuga ko yamaze kumenya neza ko imbunda nyinshi zari ziri kwerekeza muri Ukraine ko zashimuswe ndetse zigashimutwa n'indege yari yahagaze muri Estonia yari ivuye mu bihugu bitandukanye harimo Czech Republic ndetse harimo n'izindi zari zivuye mu gihugu cy'Ubufaransa byose no kuvuga ngo harimo imbunda z'ibihugu bitatu bari barimo kohereza hano muri Ukraine ariko nyuma izi mbunda ntabwo zabashije kugera aho zari zindi kujya muri Ukraine Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubutasi bwabo bavuze ko bakiri gushakisha ukuntu iyi ndege uko yagenze ndetse naho yabanjije naho yahagaze nyuma y'uko yari ivuye muri Estonia ndetse iyi ndege batangiye kuyibaririza cyane muri iyi kampani yabo bakoreramo gusa ntabwo baramenya neza izina ry'iyi kampani mu gutangaza batangaje bavuga ko bo bakurikiranye urugendo rw'iyi ndege uko yagenze ariko nyuma ihaguruka Estonia kubera ko bari bamaze kumenya ko byanze bikunze isa niyageze mu cyerekezo cya Ukraine ntabwo bigeze bongera gukora research cyangwa kuyikurikirana ngo barebe kugeza ubu iyo ndege nayo ngo yaburiwe irengero ntabwo baramenya neza
ngo ni niyihe company cyangwa niyihe yari yabashije gukore kuba yarajyanye izimbunda, kuko ngo yageze mu gihugu cya Estonia bayihindurira indege bayihindi itwara kago ishobora gutwara ibikoresho binini cyane. Yari yabizanye ngo barayihinduye noneho bahita bashiramo ibindi. Izimbunda yari yazanye bahita bazishira mu yindi ibariyo ibizanira aho ngaho. Ariko bigaragara ko byanze bikunze aba black market bari buriya barayigenzaga ndetse bari hafi cyane nayo. Ibi ngibi niba twibuka neza Vladimir Putin yigeze kubivugaho, ndetse ari kuburira abazungu cyane cyane Abanyamerika n'abandi bose n'Abadage bakomezaga kohereza imbunda muri Ukraine. Arababwira ati, nyamara mukwiye gukora attention ku bintu muri gukora, kuko izi mbunda zose mugenda mwohereza byanze bikunze murabizi ko hariho abashimusi bakorera kuri black market byanze bikunze mushobora kuzajya mwibwira yuko murimo murohereza ibikoresho muri Ukraine, ariko mu by'ukuri ntibinahagere. Ati rese mukwiye gutekereza kabiri mukareba niba ibikoresho mwohereza bigera aho muba mwabyohereje. Putin bamugize umusazi ndetse ntibanakumva n'igitekerezo cye, kandi yakomeje kubivuga. Ndetse na Minister of Defense w'Uburusiya nawe yarabivuze, aravuga ati, nyamara ibintu muri gukora byanze bikunze murabizi ko izi mbunda byanze bikunze zizajya zifatwa n'abakorera kuri black market cyangwa ku isoko ry'umukara, noneho bakajya baziba ahubwo bakazijyana mu bantu b'abaterabwoba mu bihugu birimo inyeshyamba. Ibi ngibi byose baduteye utwatsi ntibanabihana agaciro. Ariko kugeza ubu nibwo Amerika itangiye kubona ko hari ibyo Putin yavuze muri kiriya gihe byanze bikunze yari abifiteho amakuru. Kugeza ubu ngubu baratangaza bavuga ko bakirimo gushakisha indege yaba yarazanye ibi bikoresho bya izimbunda zajyaga muri Ukraine. Ku rundi ruhande hari ikinyamakuru cyitwa Independence. Iki kinyamakuru cyo cyatangaje yuko umugambi w'izi mbunda kugira ngo zibe zarabuze cyangwa zarayobejwe aho zagiye ngo nta bandi babigizemo uruhare ngo ni Uburusiya, ngo kuko Uburusiya nabwo bwari buri gukora nkete ku ngendo z'iyi ndege. Ndetse ngo hari umwe mu bashinzwe iyi sosiyete y'iyi ndege, iyi ngiyi y'Amerika irimo irashakisha, ngo yari yatangaje ikinyamakuru Independence akibwira yuko iyi ndege hariho Abarusiya bagerageje kuyisabaho amakuru kugira ngo bajye bamenya neza ingendo zayo naho yerekera, ngo ariko kandi akaba atarashatse kubimenya. Rero aho byabereye niho bahise niyo iki kinyamakuru cyahise kigarukaho kiravuga giti uko bimeze kose n'Abarusiya babigizemo uruhare, kuko byari amakuru yavugaga yuko bakurikiranaga iyi ndege. Ariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntirashinja Uburusiya ko nabo babigizemo uruhare, kuko nta makuru yabyo bafiteho. Uwiteka aguhezagire.